Yes, ni uyu munsi mu myidagaduro kuri Papa Buzima TV. Ni wa mwanya tukugezaho ibiba bivugwa mu myidagaduro kuri uyu munsi. Ni sinifani bande bari bafite igitaramo mu iri weekend yashize, ariko hangiye kuba hakantu keza kashimishije abantu kuko bari baratandukanye n'umukobwa witwa Ariyeli wayizi. Bakaba rero barongeye guhura mu icyo gitaramo, bagakora igitaramo cyiza, bagashimisha abakunzi, abantu bakishimira kuba bakongeye kubabona bari kumwe kandi bifatanyije mu gitaramo. Akaba rero ari igitaramo cyabaye cyagenze neza gihuriyemo Symphony Band ndetse na Ariyeli wayizi, ubwo abantu benshi bibazaga ibintu byinshi, ese kubera iki batandukanye, ese kubera icyo uri yagiye, bibaza ibintu byinshi, ariko bamwe bagenda basubiza ko ari impamvu z'akazi, ari impamvu z'umuziki wa buri muntu. Ubu rero bakaba barahuye bagakora igitaramo cyiza kikagenda neza muri rusange. Uyu yitwa Yago Foriri niko yiyita, ariko ubundi yitwa Nyarwaya Innocent, ubundi ariko nyirize nafite n'igitangazamakuru gise Yago TV show. Akaba azwi cyane mu icyo gitangazamakuru cye nk'umunyamakuru ugenda gakora ibiganiro bitandukanye cyane cyane bishimisha abantu kandi by'imyidagaduro bigenda binafite ubutumwa bigenda bitanga. Kubu ngubu rero hari amakuru yavugwaga ko ashobora kuba afite indirimbo arimo kugenda akora, indirimbo agiye kwishyira hanze. Bantu bakavuga ati reka reka ntago byakunda, ntago yaririmba indirimbo, ariko hari ukuntu tujya tumwumva agenda asubiramo indirimbo z'abandi, azinyorosha, azisubiramo ukuntu. Kubu ngubu rero bikaba byamaze kuba official koko ko afite indirimbo. Akaba ari indirimbo bivugwa ko yakozwe n'uwitwa Element R, ndetse video igakorwa n'uwitwa Gadi, akaba yarayise Suwejo. Byumvikana rero ko iyo ndirimbo ya Yago ihari, kandi by'umwihariko ku bantu bamukurikira, kwizere ko indirimbo mwayikurikira mukayireba mukanayumva. Aba bazwi nka Juda Music akaba ari abana babiri baririmba kandi baririmba neza cyane, bafite n'indirimbo zitandukanye. Bakaba bamaze gushyira indirimbo hanze yabo bise Ishyano. Iyi ndirimbo rero impamvu tubigarutseho muzasohotse zose, ni indirimbo bagarutseho bavuga ko ku isi umuntu afashe undi akagoboka undi, ariko nyuma kamwihinduka ugasanga bibaye ibindi bindi, ugasanga ntagikeneye kumwiteza cyangwa kuba yamwumva, nyuma akaba yamugirira nabi cyangwa se akaba yamuhemukira kandi ari we wamufashije. Papa wa Diamond Platinum akaba yamaze gutangaza ko umwana we yamamaye, akaba icyamamare ndetse akanagafata, ariko akamwirengagiza, akaba yicira isazi mu jisho. Ariko ibyo kuba ataranyitayeho, kuba ataragize icyo amfasha, nari narabyihanganiye. Ariko nabonye yipfumuza izuru rimwe, mbona birandenze. Ndavuga ati ibi nibikwiye ku mwana wanjye, ku muhungu wanjye wavukiye muri Tanzania, mbona bibaye ibindi bindi, mbona birandenze. Muri rusange mburi icyo nkora, numva nkubiswe n'inkuba, nkaba mvuga ko ibi bidakwiye ku muhungu wavukiye hano iwacu mu gihugu cya Tanzania, kandi nahaye uburezi. Reka ngushimire wowe wari udukurikiye. Njye nitwa Inshuti Jacques Ensache, Papa Buzima. Naho ubutaha, Imana ikomeze kundindiye.